COVID yatangiye mu kwezi kwa gatatu nubira cyahari ariko yaje ari rusange ariko nashaka kubabwiza ukuri ngo yari ifite target y'abantu bazimana aho batagishobora guhura ngo bumve ijambo rya pasteli aho dushobora guhura mu mafellowship na monegrore ari umuntu ku gitiki aha ni hahandi Daniel 11:32 b havuga ngo abantu bazimana yabo bazakomera bakora iby'ubutware iyi COVID ni abantu bazimana yabo nibo bonyine bazama bahagaze simba beshi turabavuga butumwa kuri radio twakira amatelefoni menshi y'abantu bamaze kubivamo ariko mbaza uyu nkuru nziza hari mirindi yo witeka imana ishaka kongera kuguha amahirwe wowe wavuye mu by'Imana na wundi butumwa dufite simba beshi Na wundi butumwa dufite ni ubutumwa kubwira ngo ongera usubire mu mana niba hariho kwibesha ni umuntu gufata icyemezo akava mu mana yarayize akibaza ko ashobora gucamo nibibaho nta muntu ushobora guhirwa nta muntu ushobora kubona umugisha nta muntu ushobora kugira amahoro yarazi imana akayiva ntabwo hari ingaruka zikomeye ziteye ubwoba wa mukobwa we wa muhungu we wa mugabo we wa mugore we unteze amatwi igitondo cy'umunsi nta keza kari mana satani ashinyitse amenyo byayishuwe biratubwira ngo komeza icyo ufite hatagira ukikwambura agakiza ufite kararusha agaciro izahabu agakiza ufite kararusha agaciro uwo mugabo ushaka agakiza ufite kararusha agaciro amafaranga ufite agakiza ni nka neti imwe iroba uranaga ugakurura byose ukeneye iyo ufite agakiza ugira amahoro iyo ufite agakiza ugira umugisha iyo ufite agakiza na kintu na kimwe gishobora kukubasha ufite agakiza k'Imana reka dusome itangiriro 3:8 bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda muri yangobyi mu mafu ya nimunsi wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka Imana ingaruka zo kwimura imana uyu ni sogokuruza wacu na nyogokuruza wacu nibo ba founder nibo bantu ba mbere imana yaremye Adam na Eve mbere bacira mu bwiza bw'Imana bumvaga imirindi y'Uwiteka Imana bakamanika amaboko bakayakira bakaramya bakishimana imana bakaryoherwa buri isaha babaga bari rede biteguye bavuga ngo isaha yo gusurwa n'imana irageze ariko umunsi bahagurutse bakava mu mwanya imana yabashizemo bagashaka kumenya ibyo batari bazi niwo munsi baguye mu gisimba cyitwa Satani nanza kujya ruguru yahoze ngo nsome ariko biratubwira ngo umugore yaragendagendaga muri iyo ngobyi yari yahawe Adamu na Eve na gusonza ibintu byose bikenewe ku mubiri byari muri iyo ngobyi ariko ko mu mwana w'umuntu hatajya hagira kunyurwa ashiduka yataye umwanya ukwiriye yasanze satani barakorana ibiganiro aramubaza yabemerewe kujya ibiti byose byo muri iyo ngobyi n'umugore aramubwira ko hari ibintu bimwe imana yababujije nibwo mgaturekada imana ntago ari inyizerwa hari ibyo utazabona utigeragereje hari ibyo utazabona utahagurutse nawe oya nawe urambuye ukuboko hari ubundi buhanga hari urundi rwego hari ubundi mugisha urumva uburyo yamubeshe Eva abikoze bya bindi yibazaga ngo nawe niyigeragereza arahabwa uyundi mugisha arahumuka aramenya ubwenge buruta ubwo yari afite niwe yahuye n'akaga gakomeye ndavugana nawe uteze amatwi igitondo cy'umunsi imirindi y'Uwiteka Imana warayumva gukishima ariko igitondo cy'umunsi imirindi y'Imana iyo yumvise urahunga ntabwo ugishaka kumva
beneso nago gishaka kumva ijambo ry'Imana ibyo umva byose by'ubwami biragushiraho iteka uwiteka Imana niwe yanumye igitondo cy'umunsi iki si gihe cyo kutabwa hanze y'ingobyi Kristo yaraje kugira ngo dushobore kongera gusubira mu presence y'Imana iyo uguye hari amahirwe narababwiye ngo ubimana iracicaye nabaye agatekerezo kumuhanga umwe yanditse umuntu wari wishe mugenzi we araza bamuzana mu rukiko ibintu birakomera bantu bamucirwa gupfa ariko ngo bagiye kubona babona harundi bujambaye kanzu yicaye ku ntebe yitwa iyimbabazi aravuga ngo no nago bishoboka ndashaka kugira ngo mbabwire ibiba iki cyaha uyu mugabo yakoze kuko njyewe ndi umucamanza usumbya abandi ndacimubabariye ngo abantu bose baratunguka uburyo ruharwa wishe umuntu ashobora kuba aciriweho urubanza rwo kumuha imbabazi aragenda izo mbabazi yahawe ntiyazi agaciro ngo agezeyo hashize iminsi mice arongera yica undi muntu yishe undi muntu aravuga ngo hari umujyajya wankunze ndaza kugenda mwibwire mubwire ko ari wa mugabo ugarutse bibiliya tubwira ngo inkuru iratubwira ngo agarutse asanga wa mugabo yavuye ku ntebe y'imbabazi yicaye ku ntebe ya judgment intebe yari yicayeho yari umucamanza ku ntebe y'imbabazi kuri inshuro asanga ni umucamanza wicaye ku ntebe yo kumucira urubanza pye hatarimo imbabazi mu yandi magambo waratangira ati ndi njyewe runaka ni wibuka cyagiye ndagushima wangiriye imbabazi ndakubona uri umuntu w'imbabazi aravuga arangira aramubwira ati reba inyandiko yanditse kuri iyi ntebe nicayeho nago ari intebe y'imbabazi ahubwo ni intebe yo gucirwa urubanza ndagucira urubanza nibagufate bakwici asoza mvuga ngo nuko umucamanza w'imbabazi ni Kristo aricaye ku ntebe y'imbabazi icyaha icyo ari cyo cyose waba warakoze imbabazi zirahari nta cyaha na kimwe Kristo atakubabarira mbega ni inzoga uranywa ukarara mu kabari papa n'abana bakabura isukari Imana yakubabarira mbese uranywa urumoji ku buryo utazi nubaho mvugira ahuri Imana yakubabarira mbese uri umujura niwe bafata buri munsi bagashyiraho amapingu gereza zarakurambiwe Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi mbese wigeze gukizwa none ubu ukaba warabivugiyemo aracyicaye ku ntebe y'imbabazi ndagutangariza igitondo cy'uyu munsi ko Yesu acyicaye ku ntebe y'imbabazi uracyafite amahirwe wowe iyi covid yasize wabaye umupagani rwimbi nawe utarigeze ukizwa Yesu yaraje Bibiliya tubwira Yohana 3:16 mbega urukundo rudasanzwe Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo umwe w'ikinege kugira ngo aze tubere ikiraro aze akubitwe aze Yesaya 53 hari amagambo ave ngo nawe yakuze nk'igishegeshege n'akeza yari afite yishyizeho imibabaro yacu imikasiro urumva ku buryo abisi batagombaga kumukunda kubera iki yanyikorereye umusaraba Yesu we nta kiguzi nari mfite yatwikorereye ibintu byose ariko abantu ntabwo ari abizera yaraje akora ibimusabwa byose noneho mvugira warongera uragenda ya misaraba y'ibyaha byose urongera urabyikorera amanutse bibiliya yatubwira ngo bumvise imirindi y'imana barahunga ndashaka kukubaza uneza amatwi igitondo cy'umunsi iyo wumvise iby'imana iyo wumvise pasiteri wawe iyo wumvise umuririmbyi mwaririmbanaga iyo wumvise umuvugabutumwa mwabwiriza umera neza cyangwa ugira igihunga iyi ni ingaruka mbi cyane ni virus iteye ubwoba
kwimura imana ni virus ni kimungu kumva iby'imana ugahunga hari umurezi ushinyitse amenyo bameze nk'intare iconcomera igenda yivuga ishaka uwiconcomera aba yifuza kutanezeza imana mu buzima bwawe kandi buri kutanejeje imana hari ikibazo harakaga nababwiye kubisirayo bimuye imana ngo abamidiyani barabakubitagura babashyira mu minyobo barabamarima yose barayisiribanga inka zabo barazirangiza ngo Uwiteka imana bahana imyaka irindwi mu maboko y'abafilisitiri impamvu yabiteye ni iyi kwimura imana ariko nagira ngo mbabaze dushyize mu gaciro murabona satani yarusha imana kuguha ibyiza njye nibaza abantu bava ku mana ngo barirukanka mu isi umuririmbyi abaririmbyi baturirimbye ambassadors ngo ibyo byose umenye neza ko hari iherezo ryabyo kandi iherezo ryabyo biri mu kiganza cy'imana nubwo ababihishe ntabwo wakwishisha ijisho ry'imana ndakurahiye wakwisha pasiteri wakwisha abaririmbyi bagenzi bawe wakwihisha ariko ifatanye n'imana ariyo mucamanza uzagucira imanza nawe wamwihisha nushaka ugaruke mu mana nushaka ufate icyemezo usubire mu ngobyi umugambi w'imana ku buzima bw'umwana w'umuntu ni byiza gusa umugambi wa satani Yohani 10:10 haba ngo umujura ntazanywa n'ikindi kwiba ntabwo ari ukwiba imodoka yawe ntabwo ari ukwiba inkweto yawe kukwibaho kubaha imana no kuyikunda kukwibaho gutakaza agaciro k'ikiguzi cy'amaraso ya Yesu yamenetse nicyo cyamuzanye azanywe n'imirimo itatu kwiba kwica kurimbura nibyo bintu arimo gukora isaha 24 abari muri ako kazi nakwibane jeni nkamukura mu kuryoherwa n'imana nkamuhereza ubushari bwo gusharirirwa n'ibintu by'imana nakwibane ja Bosco nkamukuraho gukunda ijambo nkamukundisha iby'isi bidafite rwa mugambi kujya kubona ukabona wahindutse umunota umwe hari uwamamagaye ngira ngo ibe ari nijoro iba ari ejo arambwira ati yiba hariho ikibazo mfite ibintu by'imana nabihuzwe ku rwego rwo hejuru ndamuganiriza byagufashe gute hega ni nka muganga ni nk'uburwayi ati kuva covid yatangira nariraye kwirara n'iki ni ukureka gucana igicaniro kureka gusenga kuwa gatanu natanze ijambo kuri online aho abisiraheli bibutse gutakambira imana ngo batakira imana yibuka isezerano yakoranye na sekuruza wabo Abrahamu ndababwira ni batari bafata umwanya wo gutakambira imana Egiputa barakubiswe n'abanyegiputa barasuzugurwa baratobwa bakorerwa ibintu byose bitabaho mu yandi magambo bari hanze yo kubaho kw'imana bafashe icyemezo cyo gusetinga ubuzima bwabo mu kubaho kw'Iteka imana ibagukiriza Mose nabasaga abantu ni se Mose ntiyari ahari imyaka 100 bamaze bakata amatafari Mose ntiyari ahari ariko umunsi bakoze ibyo basabwa gukora niho imana yasohoje amasezerano ku buzima bwabo mwene data uteze amatwi iyo urimo gukora imirimo itanezeza imana ibirimo kugushyira kure y'ibyasezeranyijwe byawe iyo urimo guhitamo gukora nabi uba urimo kwitaba uba urimo kwica ubuzima bwawe aba babikoze bibaza ngo barahama mu ngobyi Adamu na Eva bibwiraga ko bari bukomeze bibwiraga ko ntacyo biri butware ariko byaje kugitwara ndetse kinini murongo wa 9 Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo ubundi ntabwo yamuhamagaraga yaramanukaga agasanga bari rede bahabaye biteguye ikamanuka ikongera igasukanura imigisha none yamanutse yababuze bihishe birukanse ngo bamenye ko bambaye ubusa mwene data iyo uretse imana wambara ubusa iyo uretse imana utangira kwibohera ibishoshero ukiyambika bikanga iyo uvuye ku mana ndakubwiza ukuri there is no success nagucamo n'umunsi n'umwe
none irahamagara reka mpamagare numve niba baryamye ariko yari ibizi ibyo bakoze irahamagara Adamu uri hehe ko nageze mu mwanya wo kuramyirizamo nkakubura isaha yo kwamamaza ijambo ko yageze nkakubura isaha yo gucana igicaniro ko yageze nkakubura isaha yo gushyigikira umurimo ko yageze nkakubura where are you Adamu Imana irahamagara urashyiramo izina ryawe irabaza ikintu kimwe gusa nguri he irashaka kumenya uracyari mu mwanya wo kuramirizamo cyangwa uri mu mwanya wo gukubitwa na satani nago yemuza nguri hehe nago ukiri mu ngobyi oya yashakaga kumubaza aracyari muzima mu mwuka nange reka mubaze nubwo ntari imana jadodi uri hehe turaza kumva Adamu kuno yamushubije nawe wisubize imana yakunumyeho igitondo cy'uyu munsi imana iracyateza amaboko iracicaye ku ntebe y'imbabazi intebe y'ugucimanza ntago yari yayicaraho ni wowe ugomba gufata icyemezo nababwira ngo umujura arazerekereje arashaka kumuha opportunity akakurya arashaka kugutsotsa ugakorwa n'isoni uzi yuko uretse imana ibikubaho kutangira kuvuga ngo iyo mbimenya nkaba ntarakoze ibi iyo mbimenya nkaba mwene data kubera iki wategereza kujya muri hard I know iyo mbimenya nkaba ntararekuye Yesu iyo mbimenya iyi sida nayanduye ndetse korari nanjye ngo ndajya kwigana abandi nanjye ngo ndashaka gusa nk'abakobwa b'uyu mujyi ndababwiza ukuri nk'umukozi w'imana niyo wakwisiga ukitukuza ugasa nk'umwarabu umwana uhagaze neza muri Kristo Yesu arakurusha amahirwe aratera imbere igitondo n'ikigoroba yirabura yaba ari inzobe yaba ari umukene ariko ari mu presence y'imana nta kintu na kimwe wamuje kubona abana b'abakobwa barere kuri imana barishushanya nk'ab'iki gihe Samson yari afite ubunaziri ashakishwa abantu bose bavuga our man Samson hari ku munsi yashatse gusa nk'abandi yari yaramubwiye ngo nyereka ahantu nakora ugasa nk'abandi mwene data turi mu minsi yo komatana n'imana covid ni akantu gatoya hari ikindi kizaza kumirwa hazaza ibirenze ibi biratubwira ngo mu minsi y'imperuka hazaza ibihe bisimburana bikaze kandi bishaka itorero bishaka abiyita ko bazi imana aho niho abazi imana bazagaragarira nubu abazi imana baragaragaye abatayizi baragaragaye niki gituma uva mu kubaho kw'imana Paul yaravuze ngo niki cyatandukanye n'urukundo rw'imana mbega ni inzara ni ukubura amahoro se ni uburwayi se aravuga ngo wapi nta mpamvu dufite bene data nta mpamvu kuko muri Kristo byose birimo uri mu mwanya ukwiriye agakiza gakubiyemo ibintu byose nta mpamvu tugomba gusimbuza Yesu satani reka nibikabeho umva bamaze kubikora icyababayeho Yesu Imana irababajije muri hehe umva ukuntu yamushubije ntabwo yigeze abesha murongo wa cumi arayisubiza ati numvise imirindi yawe muri iyi ngobyi ninyishwa nuko nambaye ubusa ndihisha mbere batari bagiranye ikiganiro na satani mbere batari baho umutima wabo satani ntago bigeze babona ko bambaye ubusa ntirukwegereye iyo muri hamwe uti satani nta kindi agukundira arashaka kukwambika ubusa ugaseba kukwambika ubusa uriya ni wa mupapa se ugenda wandika iminani mu nzira yiwe uriya ni wa mugabo se uriya ni wa mugore ye baba we kubera iyihe mpamvu satani wemereye yagukojeje isoni ngo numvise imirindi yawe ndatinya ndahunga kuko nambaye ubusa niki cyatumye yambara ubusa ni amahirwe yahaye satani umugore we yakiriye shitani arangije aramuterura amujyanira umugabo bombi babyumva kimwe bakora icyo bita icyo imitima yawe yashakaga
uwo mugabo arayisubiza ati umurongo wa 11 iramubaza iti ninde wakubwiye ko wambaye ubusa wariye kuri cya giti nakubujije kuryaho twebwe abakristo hari ibiti twabujije kuryaho abarokore hari igiti tutemerewe kuryaho urabizi biratubwira ngo ntugashamba ntukibe ntukice ntukaroge ntukangane ibyo biti ntabwo umukristo yemeye kurambura ukuboko ngo abiryeho mbese wariye kuri cya giti nakubujije nanjye ndakubaza igituma wumva utagikwiriye utagifitinze mu by'imana warambuye ukuboko nawe ujya kubita urasoroma urarya tubonye opportunity tugize amahirwe abapasiteri bari batumye batugenda baduhamagara baduhama tuzarebe noneho muri iki gihe nta nubwo bazabona n'amayunite yo kuduhamagara natwe reka twiziture ntabwo ari ukwizitura ahubwo ni ukwizirika abanywa baranywa abasambana barasambana abaroga bararoga abiba bariba abikinisha barikinisha ibiti byose waziraga batinyaga gukoraho muri iki gihe cya covid washiritse ubwoba ni wowe imana yanumyeho imana yashaka kugutabara imana yashaka kukugarura imana yashaka irafite imbabazi ku buzima bwawe iyo mpano yaguhaye si iyo kunywa inzoga imana iri muri wowe ntabwo ari iyo gusambana aho mvugira ahangaha iyo mpano y'imana yireke yongere yake garuka garuka mu rugo abaririmbyi baravuze ngo yewe mwana w'umuntu garuka mu rugo yewe mwana w'umuntu uwakuremye aragushaka dufite imana y'urukundo sinkubesha mwana w'umuntu umuntu abyara umwana yamubabaza akamwanga burundu intambara zikaba intambara ariko yesu iyo dukoze ibyaha ahubwo arushaho kubabara akaza dushakisha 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 niyo mpamvu yambwiye ngo nkubwire nkubaze where are you garuka byuka wikwitwaza ese ubu hari abagisenga ariko haracyari abarokore barahari niba byarakunaniye wivuga ngo bose byarabananiye reka da murongo wa 12 uwo mugabo arayibusubiza ati umugore wampaye ngo tubane niwe wampaye ku mbuto z'icyo giti ndazirya inzitwazo nyimbi nukuri pasiteri impamvu nishingiye dorere bibi bihe babujije abantu ngo ntabwo bagomba kujya muri kiliziya ntabwo bagomba kujya mu musigiti ntabwo bagomba kujya mu nsengero ubwo rero nanjye urabyumva pasiteri gusa njya kureka kurongorwa nta nzitwazo abantu bazi imana yabo bazakomera bategereze urabona abategereje ko bageze igihe bakavuga bati abantu 30 baremeye bajye mu cyaci bajye gusezerana urumva ko nta rwitwazo ufite hari abavuze ngo sinshobora kwikingira kugeza igihe tuzabonera amahirwe niyo twaba turi 5 niyo twaba turi 2 pasiteri akadusezeranya uyu nawe yari yarabishyira kuri Eva reka da ntabwo ari Eva ni amahitamo yawe wigira ubishyiraho ntabwo ari covid na kristu ni urusha imbaraga covid niwe wahisemo uha agaciro covid uvuga ko mu gihe cya covid nta barokore bagomba kuba bagihari mu gihe cya covid abarokore bose bagomba gusinda mu gihe cya covid abarokore bose bagomba kwiba bagomba siko bimeze mumenye ko mu minsi y'imeruka uzo n'izandiko paul yandikira ku muhungu we timoteo hazaza ibihe bije gushyira ku munzani kureba ku kitsi ariko imana yakubaza ngo urihe ugaruka mu rugo